yansabye kumusohokana. Icyo kintu nicyo yansabye kumusohokana. Icyo kintu nicyo yansabye. Okay. Knowledge is power. Ubwenge ni igikenya, ubwenge ni imbaraga, ubwenge nicyo kintu kiyoboye isi. Isi ntabwo yowe n'amafaranga, ahubwo yowe n'ubwenge. Isi yowe n'abanyabwenge, kandi turi munsi y'abahanga n'abanyabwenge. Ni 2021 ni tariki ya mbere z'ukwa mbere, tugize gutya dusuye couple bahita batwenga. Niyo bantu bambere tugiye kuganira nabo muri 2022. Nari nibeshye muri 2021 ubundi mbere. Mami uyumvisemo ku mwaka warangiye cyangwa cyari 2021? Ntabwo urarangira. Daddy uyumvisemo ku mwaka warangiye cyari 2021 n'ubundi? Naraye ndyamye mu myaka 2. Umwe nawe uryamyemo undi mubyukamo. Ariko turi muri 2022. Nuko ngo amaze umwaka uryamye cyane. Nawusoje ndyamye ntangira undi ndyamye. Yes, ndi kumwe n'abantu babiri nkuko muri kwabona. Umwe muramuzi cyane kuri kamera za Iris Rwanda TV, musanzwe mumubona muri film Ikiro cy'urukundo, ariko undi nawe agiye kuza kutwibwira ubundi dutangira ikiganiro. Murakoze cyane. Amazina ni Jean Dodier Twizera Imana cyangwa se Jado ko byoroheye. Bazina. Bazina. Ahangaha ni mu rugo rwacu rwanjye na madamu ni madamu. Tumaranye umwaka n'iminsi itarenga 4 tubanye. Umwaka n'iminsi 4. Uyu munsi uraba ari wa 5. Uyu munsi tushyizemo ubwo n'umwaka n'iminsi 5 tubanye umugore n'umugabo. Uretse kuba witwa Mama Maya, uzima musanzwe kwitana? Nitwa Noella Uwimana. Cyangwa se Mama Mpano. Mama Mpano. Kwinga byatari. Ndishimye. Anyway, mwaka mushya muhire. Happy New Year. Kuri twese. Nyine rero tuze kwisanzura twiganirire. Jado, ubundi kureka madamu wawe yambaye impeta yawe ayishize? Irahari rwose, ntago nayisiga kuko amazina yakubwiye ari mahanga. Ntago nshobora kwisiga. Mami, iyo mpeta wambaye harimo y'umugabo ya proposal, akabamo niya mariage. Sose nizanjye kuzihawe n'umugabo. Hari ya mariage, hari ya proposal. Ndaraza kwisobanura. Ubundi nkuko bisanzwe akenshi hari impano tugenda duhereza abakunzi bacu mbere yuko tubana. Ukuyeho impeta ya mariage hari 2. Hariyo mureba hano ya proposal, hakaba n'indi iza iherekeza bitewe nuko warabanye n'umuntu. Ni nk'ishimwe ryihariye ku mutima. Niyo mpamvu mubona ari impeta 3 yambaye: mariage, proposal, impeta y'ishimwe. Kweriko niko biri. Mariage, proposal, ishimwe. Muzamwambika kane byari? Ntabwo ubu ngubu uko biri kose nabyo birategurwa. Nabyo birategurwa, ariko uyu mwanya ni izi ngizi muriho mureba zihari. Naho hageze yateguwe mwabimenyeshwa, mwaza bamuhari, ntacyo bitwaye. Jado, umwaka umwe umaze ubanye n'umudamu wawe akwita daddy ukamwita mami. Ako gatwiko kavuye he? Byaje bite? Ubundi akenshi iyo ugiye kwita umuntu umugore wawe, hari igihe haza bya bindi byo gushaka ibyubahiro mu rugo. Ariko akenshi mami w'umuntu, daddy w'umuntu, uba warenze kuba
ya titire umugabo umugore aba ari umuntu inshuti umubyeyi muri make kuri uyu mwanya uyu nguyu ni umubyeyi akaba mushiki wanjye akaba umubyeyi ababyeyi banjye bose uko batari ahangaha uyu nguyu niwe kuko niwe umenya uko ndaye niwe umenya uko niriwe ni muri ubwo buryo rero ibyo kuvuga ngo umugabo umugore ntabwo ari byiza cyane kurenza uko namwita mame cyangwa we yanyita dadi. Se umuntu ahita yibaza ati umwita mami mwahuye mute ujya kuri Kochera bwa uganduruka vuga uti mami je t'aime wakoresheje igifaransa ni icyongereza ni igiswahili wabivuze mu ruhe runini amarenga. Buriya rero akenshi umuntu yuzuye imbaraga cyangwa ari fiyeri y'ibyo arimo anavuga umwuka umujemo uwo mwanya akenshi ujya ubona iyo abantu babatunguye iyo abantu babatunguye ururimi avuzemo mu kiganiro runaka cyangwa se ikibazo ashubije hari igihe gitungurana nacyo ariko uko biri kose duhura twabanje guhura bisanzwe tuziranye icyo cyo kuri Kochera cyaje nyuma urumva kamemo ntiwahura n'umuntu uhita umubwira ngo yewe ngo nagukunze ntago bibaho hari urugendo hari procedure hari ukubanza kumenyana n'umuntu mbere na mbere cyane ko ataba ari we wenyine ubonye cyangwa uguciye mu maso ahubwo aza muri ba bandi runaka ubuzi n'amaso yawe ahubwo ukagenda ureba imico ye imyifatire ye ese niyihuye niwo nifuza ukabona ugafata umwanzuro mfano kwa mwana we mfite n'undi muntu gutekereza ibyo byo niko bimeze niko byari biri ariko akenshi ntabwo yari wa muntu twavuga ngo tupuraninga igihe iki n'iki ni kwa kundi bigorana kugira ngo usange umuntu ari wenyine ariko nanone ukaza ugasanga ko hari cya gihe cye kirangiye kandi ubona ko hari ibyo atujuje ku byo we wifuza kuko bibaye hari ibyo yujuje wari Kochera kare hari impamvu y'umuntu yitonda iyo ngiyo niyo ituma ugera ku mpera y'ikintu ukavuga ngo hahuje n'ibyiyumviro byanjye hahuje n'intekerezo zanjye ugahita uri Kochera. Mami ugeze ucyuheye na dadi Jado umutware wawe dusubire muri bya bihe bya bindi rya joro yaraga guhamagara wa munsi wa mbere ubona nyine ko yagukunze undi muntu wari ufite bari bahari barenze umwe bagira gute bifuzaga nk'ibyo yifuzaga icyo gihe nuko nyine dadi yaraje abikoramo byose bo ntabwo bari ba dadi uriya mukobwa wifuzaga umugabo muremure munini ubyibushye uyogoshesha nk'uku kwa dadi icyo kibazo kirakomeye nabambeshye mu byo byaje ari inyongera ariko ntabwo ari byo nari nimirije imbere cyane. Umuntu wese iyo afite iriya poroje hari ibintu aba atekereza ku muntu agomba kubana nawe ariko ibyo physical appearance kuri njyewe byari inyongera gusa byaje bihuza n'ibyifuzo nari mfite ariko byaje ari inyongera ntabwo ari byo nasengeraga cyane. Kugira umugirire icyizere uvuga uti none naje atandukanye n'abandi bose ni kiye cyagukoze ku mutima bwa mbere ko uteye bana mbaye clash kuri biragoye so ni boga abantu nk'aba barakundwa kandi ko nawe uri manini natwe turakundwa biragoye kuvuga ngo ni ikintu yari inshuti yanjye mu buzima busanzwe so umuntu riri yari inshuti yawe mugira byinshi muhuriramo ugenda ukururwa na byinshi biragoye ko wahita uvuga ngo ni uko areshya cyangwa nuko ateye ahubwo bya bintu mugenda muhuriramo kenshi imitekerereze ibiganiro mugirana nibyo bigukurura kenshi kuruta kuvuga ngo ni muremure cyangwa arabyibushye cyane ni mugufi. Turi mu kinyejana Jado tubwizanye ukuri muri iyi minsi ngo gutereta umukobwa umwana kwezi kumwe agahita gusaba iPhone ikintu mami yagusabye gikomeye mu gitereta ni iki yansabye kumusohokana
icyo kintu nicyo yansabye tukinjira neza mu rukundo. Yahise ambwira kuzansohokana ryari. yaraguye kwifata twisanzwe nsanzwe nkuzi twiganirire ngahire kure nsanzwe nkuzi ubwitonzi bwo muri filime tube tubutaye twiganirire sasa mutwibwira urugendo rwanyu kuva muhuye mubanye turajya guselebrating umwaka mumaranye mubanye naho turi buze kwagera. Twibwirire ikintu cya mbere wamusabye kugusohokana umvaga aricyo kintu cya danje. Soko ntasohokaga nanasohokanaga n'abandi bantu benshi cyane fe batari we, ariko numvaga nyine quality time yanjye nawe ari ingenzi kuri njyewe. Nkumva ko twicarana turi babiri gusa nkumva ari ibintu byiza cyane. Kubimusaba rero numvaga nshaka nibwo bwa mbere nicyo kintu cya mbere natekereje kuri we, ndebe nyine uko umusohoko wanjye nawe ko wabumeze. Kundeba mbese ariko uko biri kose mu bantu binjiye mu rukundo hari ibyo bagenderaho. Ushobora gusanga cyane ko impamvu yashakaga wenda niyo mbona yashaka ko twasohoka, nakoreraga kure Burasirazuba nawe akorera i Musanze, kandi twese urumva twatahaga mu rugo iwacu. Ababyeyi ntabwo wabwira umubyeyi ngo ngiye Burasirazuba ngo kandi ndararayo kwande. Akenshi umubyeyi atakubaza ngo ugiye he. Rero byari byiza ko yafata umwanya nkafata undi, tukaba hari abantu dushobora guhurira amasaha 2 cyangwa 1 tukaganira icyo numva agiyewe ntekereza nawe tukabona tugakomeza tu. Reka twitangirire isomo ry'ubuzima. Umuntu yakwibaza ese wowe biragaragara ko wamuzanye mwese ntabwo muri batoya nta nubwo mukuze cyane. Wari umaze gukundana n'abakobwa nk'abangahe? Aho wari umaze gukorera propose kavuga uti je t'aime? Mbo cyane ikibazo ibyo ari byo byose ntago byabura. Deja nk'umuntu muzima ndumva hari abakobwa babiri bari baraciyeho babiri, kandi nabo ntabwo ari uko habayeho ikintu runaka ngo dushwane, gusa ni kumureba ukabona umuntu ntabwo uraba fiyeriye. Urumva nimba warakundanye ukiga secondaire byo bitaga muri scolaire, akenshi inkondo twazisigaga kuri gate. Rero hanze umuntu amaze kujya mu buzima bwo hanze n'abakobwa babiri. Abo nibo yakuyemo. Ugeze wandikirana ukiri ku ntebe y'ishuri bya bindi gushushanya umutima kohereza umukunzi wawe n'akamama rwose byarabaye. Urupapuro rwaba rumeze gute nyine dushushanyirize nk'uko byaba bimeze muri abo buzima bwa kirangiye? Akenshi hari impapuro zari zihari ziri mu mabara iz'umuhondo, umutuku, iroza. Umuntu akandika ngo ndagukunda, mu nguni yo hejuru agashanya agatima n'inguni ndagatima, hasi akandika ngo numara kugasa mu gace. Yansabye kumusohokana. Icyo kintu nicyo yansabye. Ubwo wamara kugasoma ukagaca, iyo waguze ubwenge nyine uzi ibyo gukunda ahita kugaca cyangwa ukakarya ukajugunya. Utabizi ahita kujya kumurega. Ubu mbese yarakamize no mu gifu. Warigeze andikira umukobwa ukiri ku ntebe y'ishuri? Kigeze kumbaho. Ntiyakureze? Hari ibintu bitakaje. Ibintu bitaka kajipotefu. Kajipotefu ni nduyize. Urayize? Ka ihinduka A, pa ihinduka O, fa ihinduka U, ta ihinduka E. Noneho wandikaga muri ayo magambo azimije. Twere twarabikoraga cyane. Cyakoze hari umukobwa umwe munyamurenge twiganaga nigeze kubikorera. Arandega icyo gihe banteye ibiti. Inkoni 20. Bankubise nk'inkoni nk'umunani mu ntege. Yesu. Kuko namwandikiye. Ariko kubisobanura imbere ku kibaho byarananiye. Ubu nk'umutoma wibuka wamuteyemo muri urwo rupapuro. Ni nk'uwo. Toma. Aya ntabwo ibyo
ntabwo ari ibintu byari birenze. Kwari uko twebwe twakuze dukina cyane, twabaga turi kumubwira ngo nitwasohokeye ikigo twagiye gukina wenda uzaba undi iruhande mu rwego rwo kugira ngo ugende wumva nyine ko ukomeye. Akenshi nk'abantu buriya bagiye batangira bakuze wasangaga niba mwagiye gukina aho kugira ngo uze kwiruka ngo urebe undi umuntu ariho yisanzura n'undi we nta muntu, ukamwandikira ukamusaba ako gapapuro nakamwandikiye turi muri karasi tutarahasohoka, ntabwo aze kumbabarira tuze kugendana tunagarukana. Abibwira umwarimu witwaga Jerome, ariko ubu ni inshuti yanjye. Icyo gihe yaranteye ibiti, ankubita ibiti hafi yo kwirukanwa. Ariko byari biri aho ngaho, ntabwo ari ibintu twari tutarinjira mu nkondo, birumvikana twari tukiri bato. Ariko ibyo byo ntawe bitabayeho, nta muntu bitabayeho ko yandika I love you A mu nguni, ra hano muri inguni, o hano, va hano, hagati ugashyiramo n'utunuma tubiri turiho dutora n'akantu k'akarabyo gashushanije ukuntu. Ariko ibyo byose ni inzira ya benshi. Ariko uko nanjye nabikoze, urupapuro ndacyarubitse, umuntu yanyandikiye nta kuntu utabara. Mami niriye jambo kunakubwira dadi ukumbarira munezeze cyane, nawe uzi ko arikunda. Niriye hari uzi ikintu akunda gukora, akunda guhoberana. Akunda guhoberana, nicyo kintu niyo nshobora kuza nje mu rugo, nje mu karuhuko, nicyo kintu cya mbere. Ubwo nshobora kumusuhuza tukava aho ngaho, nagera mo imbere akongera akabinsaba akambwira mpobera, amara kumuhobera atahuye ndaruhutse. Nicyo kintu gikomeye cyane, ni nacyo akunda cyane. Buryo ugaragaramo wagira ngo wabaye umusirikare. Oya. Nabantu bajya bikubwira mbone benshi, ariko ni no kwitiranya umuntu. No kwitiranya umuntu ntabwo ari byo, ntabwo ari byo rwose. Hano byakira uti wowe ufite umugabo mwiza nk'uyu. n'uwanjye nyine byakira uti ndamukwiye. Ndamukwiye. Ntabwo ugira ngo utekereze atari kuvuya yankunze ati. Oya, ntabwo mbitekereza kuko turaba Kristo anyway. Ntekereza ko ari inzira z'Imana. Niyo mpamvu aho kugira ngo ntekereze uburyo yankunzemo, ahubwo nshima Imana kubwe igihe cyose. Gize mutya wenda kuba bibonye ubushize hari amavi ishusho make turi buze kuvangiramo ya celebration mwari muri kwizihiza umwaka umaze ushize mubanye nk'umugore n'umugabo, ariko kandi hari kuri anniversary yiwe. Umuntu yaravuze ngo kumenya imyaka y'umukobwa cyangwa umugore ni nko guci Burundi ukazahinguka mu Rwanda n'amaguru. Anniversary nari mpari celebrating imyaka ingahe? Nivuge celebrating umwaka tumaze tuba rwose. Y'amavuko uravuga umubare w'imyaka cyangwa buje twazimije ni zingahe hari? Ni anniversary yanjye y'umwaka wa 2021. Yego. Imyaka 20. Oya, ntabwo 21. yagize muri uwo mwaka. Yego. Ese tariki zingahe? 25 z'ukwa 12. Muri 1900? Akambuze mama. Icyo mufite anniversary. Nawe ntaranga mu ndafite. Aya, ibyo ari byo byose arabizi. Yes, twigarukire kuri boss, twerekeza no ku musozo w'iki kiganiro. Boss, mu mwaka umaranye na madame, na kekana kagutungura kuri we gatandukanye no ko wari umuzi akiri umukobwa? Kabi keza Twose keza kano kantungura nta kintu na kimwe akenshi yo ndahangaha kisubiramo wapi. Niba ari uko wenda bankumbuye kubera tuba tutirirwanye cyangwa tutamaranye igihe, ariko akantu kose akoze hari igihe nkikangamo. Muri make ni wa muntu ushaka kugira mukomeze
urabona hari ukuntu abantu badahararukana cyangwa se muhura mukumburanye. Akenshi ukumburanye n'umuntu usanga nta kantu, nta defo mbi ureba, tuntu twose ubona ari twiza. Rero nta kantu navuga, ibyo mundeba byose akora mba mbona ari sawa cyane. Ibyo byiza kuko akenshi bituma abagabo dukunda keya cyane, bituma ujyamo neza. Buriya kugira ngo umukobwa abyemere nuko aba yakubana. Nta bantu bakubwiraga ngo watinze gushaka? Niga ari akantu kari kambayeho, niga 2019 amagana hari abana b'abakobwa bajyaza bagakinisha umuntu, najyaga mbabwira ati we madamu wanjye n'abana 2 bakugwa nabi, kandi mu by'ukuri nibeshyera. Ariko ko nagaragaraga n'uburyo ntakundaga gusamara, nivuga gusamara sinzi nimba mubyumva, muri make gukunda kwirukanka guseka cyane, oya nabaga ndi jyenyine, ibyanjye mbitegura jyenyine cyangwa mbitegurana n'abandi, ariko akenshi abantu bakanyibeshyaho. Nawe wanyibeshyaho. N'uyu mwanya nzi kunyibeshyaho. Ntabwo mwibeshyaho? Nyibeshyaho. Yenda kuzi. Oye. Mbona ute? Umugabo ubyibushye munini ukugaragara. Wigize umuntu ubazi kakubaza. Mbona ute? Ukumeze niko mubona. Hanyuma nwakubaza ngo umuntu uriho uganira nawe ninde, wasubiza iki? Amusubiza ko ari Jado. Papa Impano. Umugabo wa Mano. Ukamushyira mu kigero nk'iki imyaka ingahe? Imyaka. Oya kataretse. Nari mbeze ko bigutsinda. Yes, ukeneye ahantu gusohokera heza, gana Urugano Virunga Palace, ugane Susa Garden, hose aherereye mu Kizungu, ubundi ugubwe neza. Tugane kuri DP Restaurant ni mu mujyi rwagati hafi na ADPR Muhoza, ubundi ubone icyo kurya kimeze neza. Mami, boss akubona muri filme, niyo comment ya mbere yaguhaye? Ntabwo yabyemeye. Namusabye kuyireba, ayireba atabyemera neza. Yego, ariko yarashyigikiye. Tunagushimira umwe mu bantu bagaragaje acting nziza muri filime Ikiro cy'urukundo season ya 3 by'umwihariko, kuko navuga ko mu season yabanje ntabwo agaragaramo cyane, ariko ya 3 muri comment dufite no nguru kwitwara neza. Wabyakira ute kwisanga uri gukinana na Rugamba benshi bamenye nka Tukote? Biratangaje cyane. Iyo ubona umuntu nk'umusitari ukurenzeho cyane, uba wumva guhura nawe ari inzozi. Numvaga bidasanzwe, ariko mpuye nawe nsanga uko namutekerezaga ntabwo ariko namubonye. Yego. Daddy, ubona umudamu wawe muri filme mbere yari nabi. Ntabwo byari nabi cyane, ariko impamvu mvuze ko byari nabi, akenshi turabizi neza ko abakinnyi ba filime biragorana kugira ngo uvuge ngo ndamufatisha gute. Ariko giye yakibimbwira nkareba, nawe yabaye uwa mbere kugira ngo abinsabe mbikomeze cyangwa mbireke. Ndareba ndavuga n'akazi. N'akazi, kandi buriya akenshi dutunzwe n'akazi. Ntabwo nari kumukumira ku byo yumva we akeneye gukora kandi akunze. Ni impano yagomba kuyigaragaza. Deja nanashoboye nkamusapotinga kugira ngo improving. Abantu muduteze amatwi mutaza kwibaza ngo mbese kuki twakoze urugendo tugasura iyi couple bamaranye umwaka umwe babanye nk'umugore n'umugabo n'iminsi 5, uyu munsi yuzuye. Twashatse kubatungura kugira ngo uyu mupapa muri kubona hano mwenge kubabwira nuko yemeye, ntabwo navuga ngo umudamu ari talented, ndetse n'umwana muzabona muri filme nawe n'uyu mupapa. Tumushimire cyane muri ubwo buryo. Rero Iris Rwanda nta yindi mpano twabona twabahereza mu rwego rwo kubashimira kuri anniversary yanyu mwari mumanye umwaka mubanye.
twashatse kubaha brand ibendera ibendera rya Iris. Wari uzi ko madamu wakunda bombo? nicyo kintu nza kunda cyane. Wari uzi ko ukunda bombo? Ndiza navuga se Ikintu cya mbere ngo uyimaye ntabwo akeka ni yafotoza umuntu ayibonye. Hanyuma rero simbizi kanama n'igihe ari guseka. ikiganiro cya kabiri episode ya kabiri ikiganiro ni mu mwanya.